bigendanye n'indaya na burindaya. Urivumbura? Abantu banzi cyane bazi ko nkunda kwivumbura, ko nkunda gutetesha mangira ngo banikinge. Wow. Ngo ngo iki? Hello, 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 my people. Nisere komeze neza. It's your girl, Princess Diana. Nk'ibisanzwe nyuma televizion na indi ni Shandy TV. Please, mukore subscribe. Mbere yuko murebe ikiganiro. Aho hasi, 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 hasi. Yahanditse subscribe mu ibara ry'umutuku. Mukore ku ruhande rwaho. Kunzogera mujye mubona notification uko twaploadinze ikiganiro. Hanyuma rero turi kumwe n'umukobwa hano mwiza. Yewe banza nta rimwe kugaragara muri kamera. Bitewe n'umuntu turi kumwe hano uyu munsi. Ni cyuki akina filme akinamo neza umva ndabibatuye. Reka tangire tumwakira kuri Shandy TV. Ikaze kuri Shandy TV baby girl. Urakoze cyane. Hanyuma ninde turi kumwe nawe hano kuri kamera za Shandy TV? Banyita Djasmin. Ako kumwe ku umenya ku izina rya Keza, Ketia, n'andi mazina nk'ayo. Keza, Ketia, ayo mazina se yaje ate? Mu mafilimi nagiye binatandukanye. Ok. Wow, mwamaze kubibona rero ko turi kumwe n'umukinnyi wa filime nabibabwiye kuva kare. Hanyuma, Djasmin, ni ryo zina ryawe? Reka ari ryo nkwita nta kibazo. Filime waje kubijyamo gute, ese wabitangiye gute? Kera ni umunyeshuri narabikundaga, nakundaga gukina ama sketch ku ishuri. Then hari abashuti banjye bakinaga filime, nibo batumye njyamo filime. Hanyuma tubwire byinshi abantu batakuziho, like Djasmin ninde, se ni umukobwa, ni umumama, you know ibintu nk'ibyo. Djasmin ni umukobwa. Ibyo gusa. Ni umukobwa ukina filime. Ndumva nabi ngenze kuri ibyo. Urateganya kubaka urugo ryari se? Narabona fiance. Ibyo ngibyo reka turabigarukaho. Hanyuma usibye kuba ukina filime, hari ikindi kintu ukora mu buzima busanzwe? Oya, nta kindi kintu nkora. Sure. Ko twavuganye nijoro umbwira ngo uvuye mu kazi, wumva mu kahe kazi? N'ubu nari mvuye gukina filime. Ubu filime niko kazi ukora, kakagutunga, kakwishyurira inzu, ko twabonye yuko nyine aha. Niko konyine ukora nta kandi? Yego, nta kandi. Ibyo bintu birinjiza, bigeze aho ngaho? Yego, bitewe n'ibyo ushaka cyangwa n'ibyo uba ushaka kugeraho birakwinjiriza. Hanyuma Djasmin, ni iki kintu kigutandukanye n'abandi bantu? Nta kindi kintu gihambaye uretse kuba wenda by'umukinnyi wa filime, urumva nta kindi mu buzima busanzwe. Like, Djasmin ni iyihe, ni uwuhe mwihariko uwe kuri we? Uvuga ngo Djasmin njyewe wenda ni urugero nk'ibi n'ibi, ibintu nk'ibyo. Ni uwuhe mwihariko wawe ugutandukanya na Clarisse, na Shemsa? Djasmin buriya arasabana. Djasmin ni umuntu ukunda kwivumbura cyane. Urivumbura? Abantu banzi cyane bazi ko nkunda kwivumbura, ko nkunda guteteshwa mangira ngo banikinge. Ngo ngo iki? Nkunda kwivumbura cyane. Ukunda guteteshwa? Yego. Ufite umukunzi? Yego, arahari. Yitwa nde ngo tumusubize kuri televiziyo abyumva amenye ko kutanamubeshya? Oya, ntabwo ari ngombwa. Abo ariko kubera iki abantu bafite aho bahuriye no kwamamara cyangwa se na industry bakina filime cyangwa se b'abahanzi badakunda gutangaza abakunzi babo? Kubera ntabwo akunda kujya mu itangazamakuru cyane, niyo mpamvu rero aba adashikanye n'abashaka kubimushyiramo. Ikindi kandi nahahuriye na industry tubamo. Djasmin, utekereza iki ku bakobwa bashaka kwa yes bashaka abagabo ariko bakagenda batwite, like bakora ubukwe batwite, ubitekereza he? Iki hano hanze hari ibishuko byinshi bya Visi Princess. Ni nayo mpamvu rero abakobwa batwara amada mbere yuko bakora ubukwe n'ibigare. Ibigare gute? Ibigare ubwo byahurira hehe no kugenda no gukora ubukwe utwite? Iyo umuntu afite ikigare kibi gituma nyine ajya mu busambanyi. Ni nayo mpamvu rero bashaka batwara amada mbere yuko bashaka. Ese koko wemera yuko umuntu ashobora guhindura undi? Yego, ndabyemera cyane.
ku buryo wowe nkawe Djasmin waba uri umwana mwiza ufite imico myiza ariko kuko uri kugendana n'uyu mukobwa akaguhindura ugashiduka wagiye mu busambanyi yego bitewe n'ikigare urimo iyo ufite ikigare kibi nawe uva mubi uko byagenda kose mvisha ukuntu umuntu ashaka kuguhindura bigendanye n'indaya nawe uri indaya iyo ngiyo ni umugani ariko siko njye ntabwo kuri njye simbyemera sinumva ukuntu wagenda n'umuntu wowe ufite imico myiza akaguhindura kandi muri wowe uzi ko uzi kuri umwana mwiza bishoboka bite iyo umuntu afite imico mibi yigisha wa undi umuri inyuma cyangwa wa undi bagendana sinzi niba utabyo uri kubyumva neza nk'urugero wenda nanjye ibyo byigeze kumvaho nigeze kugira ikigare kibi nanjye ngendera muri icyo kigare nkuko byaje kubigira nakivuyemo kuko nasanze ko ndi gukora ibintu nyine bidakwiye oh voila byakugenda kibite ahubwo duhiye dusangize kuri iyo story byagenze bite Djasmin niga mu wa gatanu nigeze kugira ikigare tukajya ducika ikigo yego tukagenda nyine tukajya kuzerera kandi byatumye nsubira inyuma mu masomo yanjye nyuma ye nibwo ababyeyi banjye baje kubimenya baramana de ntibirarangira kuko mwacikaga ikigo nta bindi mwakoraga se like nko mu busambanyi cyangwa se kunywa inzoga bishora mu biyobyabwenge cyane cyane ko mwari muri n'abatoya bamwe barazinywaga ariko kubera ngiye bitewe n'amahame nagenderagaho ntabwo rero nazinywaga ariko nyine nagendanaga nabo bidatinze wenda nanjye nari kuzinywa nuko nayise bahise bangamirira hafi hanyuma muri icyo kigare waje se kubagira inama byibuze nk'umukobwa wowe wari ufite imico myiza muri bo nabo baza guhinduka warabahinduye oya ubwo nahise mva kuri icyo kigo njye kwiga ku kindi kigo ariko gusa iyo tuganiye tubisubiramo ukumva ko nyine baba bifuza ko byasubira inyuma bakaba barahinduye amateka wenda bashobora kuba baragize mu kigo hanyuma tugaruke kuri yasije twahozeho ese koko birakwiriye ko umwana w'umukobwa yashaka akagenda atwite cyangwa se ese nk'abo ubaye uri umubyeyi w'uwo mukobwa wabyakira gute ntabwo biba bikwiye umubyeyi biba bigoye ko abyakira ariko ni ibintu bibaho igihe kiragera nyine bakabyakira urasenga cyane rwose hano hari inzu iri gushya ariko ushobora kuba wakinjiramo ukarokora ikintu kimwe harimo degree yawe ya kaminuza harimo amafaranga menshi harimo na bibiliya wagenda ukarokora iki kubera amafaranga kubera iki Djasmin amafaranga arakenewe rega ibyo byose wabikorera uramutse ufite amafaranga yego iyo degree uramutse ufite amafaranga ntabwo iyo degree wakiri uyigira kuko uyikorera kugira ngo uzabone amafaranga yego naho bibiliya se kandi watubwiye gusenga ntabwo wazasenga imana ariko aza kubera ibitanga kubera nyine ukuntu waba witanze ukereka ko imana uyikunda ntabwo yazaguha andi mafaranga bibiliya wajya kugura indereka bibiliya se sizo bagura cyane no uranyemeje kabisa hanyuma Djasmin like we ni uyifata nk'iki bisobanuye iki kuri wowe ntabwo mbisi kuko njye ntabwo ndagerageza guhura n'umusirayikweni no nkubashije uko isobanura igisobanuro cyayo kuri wowe nkawe bisobanura gute icyo kibazo kirananiye ntabwo nzi icyo gisobanura numva gusa abantu bitana ba slayqueen ariko ntabwo mba n'icyo bisobanura kuki uvuze ngo ntabwo urahura nawe bamera bate ntabwo nzi ko bameze niyo mpamvu nkubwiye ngo ntabwo ndagerageza guhura nawe ni ukuvuga ngo kuba utaragerageza guhura n'umuntu ni uko hari uko umuzi oya nta kindi kintu muziho uretse kumva abantu gusa numva atari byiza kuko numva umuntu wese bamwita slayqueen bitewe urebye n'imyitwarire aba afite kumva ngo ni slayqueen wowe uriyo se kandi ntazi ikisobanura hari igihe waba wiyumva ukumva ko nawe uriyo bitewe numva ngo slay n'abantu nyine no oya ntabwo ndiwe ntabwo uriwe wow ndabona wambaye gumete ku kuguru gumete bundi isobanura iki ni nk'uko nambara shenete nta busobanuro yego ni uko gusa nyikunda sinanagenda buriya ntayambaye
nshobora kujya nagira muze nacyo ko nambaye nkagaruka ko abantu abantu benshi bafite imyumvire yuko umuntu wambara gourmeti ku maguru cyangwa se ufite tatuwaje nk'izo zawe aba ari umukobwa utoroshye iyo ni imyumvire y'abantu ngiye ku bwanjye nyambara nk'uko nambara chineti ni umutako kuri njye nta kindi kintu kirenze cyane ko twebwe idini ryacu ritwemerera kwitaka nama tatuwaje idini ryanjye birabyemera oya tatuwaje ntabwo zemewe Aho nashakaga kugera. Oya tatuwaje ntabwo zemewe. None se kuki yakoze ibitandukanye n'amahame. Yanjye ari kwivaho. Sure. Igihe nikigera uzayikuraho. Djasmin, reka tugaruke kuri karriere yawe. Watangiye gukina filime ryari se n'izihe filime abantu bashobora kuba bakoziho? Hari filime nigeze gukina kera ndi mutoya ariko mbijyamo neza nabigiyemo 2019 yego then filime banzi kuri filime bitwa kubera iki yego gatumwa abatubuzi eh gatumwa nayikinamo yego wow ndumva bibi nice hanyuma tugana ku musozo nkawe umwana w'umukobwa ni iki kintu wabwira urubyiruko rugukurikira cyane ko ari bo bantu bareba televiziyo yacu benshi niye nama wabagira ese nimba bashobora kuzanaho muri filime nimba nta kibazo nimba nta mbogamizi zibamo nimba babamo amafaranga ibintu nk'ibyo yego kuko nanjye nintunze baramutse babikunze baza rwose amafaranga arahari kuko natwe niyo dutunze ikindi inama nabajya ni ugukura amaboko mu mifuka bagakora yes Djasmin reka rero tugushimire ko witabiriye ubutumire bwacu nizere ko n'ubutaha tuzakubona murakoze cyane ndabishimiye natwe nuko yes hanyuma rero abari badukurikiye ni ahangaha ikiganiro cyacu gisorejwe yari Djasmin akina filime amafilime menshi mwagiye muyumva reka tubabwire ngo nakagaruka ibiganiro byacu bye ndabakunda mwah